Umukino wahuzaga ikipe ya APR FC ndetse na Polisi. Abafana ba APR FC, nimwegira hano dusesengure, turebere hamwe ese APR FC ni ibiki bigonze kuba itabonye win? Igice cya mbere ese APR FC yitwaye gute? Ese igice cya kabiri umukino wari umeze ute? Kabisa tugiye gusesengura turebe ese APR FC ntiyashoboraga gucyura amanota 3? Ese ekipe nabonye kabisa kuri uyu mukino APR FC yakinaga muri Polisi, nuko kipe ya APR FC mbere na mbere, umutoza Darkonovic, nkuko nabibabwiye, umutoza yarageze kubalansinga cyangwa se attaque midfielders cyangwa se abadefanseri ndetse na médiane ndetse n'abakinnyi batatu b'imbere. Ndagira ngo mbabwire ngo APR yagerageje Ruboneka ndetse na Lamine Ba ndetse n'umusore Tadeo Ruwanga. Urumva ko médiane yari iri balance kabisa. Ubona ko byibuze yagerageje kurekura uyu munsi, atakoresheje abakaseri babiri. Byasobanuye ko ubwo mu gihe barekipiye umupira kabisa, umupira uba ugomba kujya ku mpande. Aho APR FC uburyo yakinagamo, nimba bamwe mu barebye umukino, APR FC igihe yabaga imaze gufata umupira, byari likely ko uhita unyura muri médiane kwa Lamine Ba, Lamine akaba yawushira kwa Mugisha Gilbert Rafinda. Ni uruhande rwakoresheje cyane mu gice cya mbere, aho kabisa wabonaga ko Zidane kabisa wari uri kuri gatatu, kuba yari ari gukina kabiri kwa iriya kipe kabisa ya Polisi, wabonaga ko bamugoye cyane, niyo Mugabo Claude ndetse na Gilbert. Kabisa APR FC mu gice cya mbere ashobora kubona ibitego bigera kuri bitatu kabisa. Ngira ngo hari umupira nibuka ko Lamine Ba contre attaque bakoze ikomeye cyane, umusore Mamadou Sy umupira ntiyabasha kuba yawo forwardinga mu izamu ngo APR FC ibe yabona amanota 3. Umukino urakomeza, APR FC umukino urakomeza, nibwo kabisa Ruboneka aje kuba yatira corner nziza cyane, umusore kabisa uwo bita Samuel Ndizeye kabisa yamusunitse ku buryo ubona ko butafututse. Nibwo baje gutanga penalty kabisa, ubona ko ngira ngo Mamadou Sy wabyoroheje cyane, wateye penalty y'abana, penalty rwose itagenewe umuntu w'umu nimero 9 kabisa, ubonaga ko rwose yabyoroheje cyane. Ngira ngo APR FC yakomeje no gukora izindi mpinduka, ariko ntacyo ziyifashije. Ngira ngo nibyo nambabwiye, ibindi tuzabiganiraho ku munsi w'ejo.